want problems always. Yo grand frère, ako kajyana nakumvise kandi ndagakunda. Yo, komeza untemo man. Turashize noneho. Reka mbwire Satani, reka mbwire ntuze we, reka mbwire. Ngenda kubwiye ngo Satani ni ibiremwa by'Imana yashyizeho, ibaha power, Yo my ibaha friend, imbaraga. Urakoze pe kunyibutsa kano kajyana ye nkakumbuye. Nawe kandi ndagukumbuye. None se urihe mwako nkutegereje? Ah, bimeze bite se mwana wanjye? You think say they wise? You are a Wowe se urinde ko ndi kumva uri kuvuga nk'umuntu tutaba dufitanye gahunda? Ntaho nkuzi pe, wimpamagara kandi ntabwo ndi umwana wawe. Oya, nta kibazo, nta gahunda twaba dufitanye, ariko muri aka kanya niyo mpamvu nje kukureba kugira tuyigirane, kandi ndabizi ko uraza kubyishimira yu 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 yu. Zaba zisha, njye ntabwo ngirana gahunda n'abantu nazi, kandi niba n'ibyo uteganya ko njye nawe twakorana, ibyo byapfuye rugikubita, kuko njye ntabwo nakwemerera. Nyamara sha, uri kwitesha amahirwe menshi cyane. Buriya unyemereye naguhemba neza cyane, kandi nzi ko byagushimisha. Ibintu bitekerezeho kuko bigufitiye akamaro. Ariko njye ntabwo ushobora kumvikana n'umuntu ari kureba. Uri umuntu, uri igiti, uri ibyatsi, ubundi urinde? Nta bwoba ufite. Si ndi umuntu, ahubwo njye ndi umuzimu ushimuta abantu. Ahubwo itegure kuko ni wowe ukurikira, kandi ntungore kuko ntabwo nkunda kudisikita n'abana b'abantu. Nugerageza kumvuna ndahita nkwereka. Yewe, ariko uzi ko nawe urakajije, niho wabonye umuzimu atwara undi. Urwo rutwe rwawe umuntu arukubisemo urushyi nibwo wagarura ubwenge. Gusa niba ariko bimeze, bye bye.